Mushatse mukundana. Ngo ni Rukundo. Wakumva iryo zina ngo ni Rukundo. Ahubwo ni Rwango. Uriya bamwita Rwango, nta rukundo mbonye. Reba, aturaje mu muhanda, turaye duhagaze mu muhanda twicaye, nta n'impuhwe agiriye umwana we koko. Ariko abagabo barabyara, abagabo Ni ntabwo. uguheruka batera inda gusa, nta kintu. Ubusazi umwana we agiye kurara. Ubusa turaryama. Tujye kureba ahantu Ufite twicara. umunaniro. Haguruka mu muhanda tujye kureba aho twicara. Haguruka tumanuke, haguruka turaba. Urahafite kuko. Oya, turarara no ku muhanda. Haguruka, oya, haguruka, oya, haguruka, haguruka. Ndetse tuba tugiye nahehera. Oya, haguruka, oya, haguruka. Ihangane, ihangane, twabibonye ubuzima ubayeho, uko ubayeho turi kubibona. Ngaho ihangane. Ihangane. Ihangane, ntabwo tugusiga, turagucyura. Oya, ihangane, haguruka, ihangane, ntaceceka. Ihangane, ntabwo tuzongera kugusiga mu maboko ya kiriya kigo. Ikigome cy'umuntu. Katumanuke hahandi twazamukiye tugiye kugerayo, nabonye ahantu hari agasima umuntu yagenda akicara. Hari ahantu umuntu ntiyaharara, hari abategera twicara imodoka. Bugacya rwose. Hariya twaviriye mu modoka. Ntabwo twajya kurara muri rigori. Oya, turicara ahantu. Dutege dutahe tujye mu rugo. Nyine tujye hahandi dutegera imodoka, turebe ko turi buyibone, tugende hamwe dutegera imodoka. Mumanuke, mumanuke, turebe hamwe dutegera imodoka, turebe ko turi bubone imodoka. Abaturage bo mu cyaro batazi no gukaraba bageze iwanjye ibintu birahindutse, baje kurya amanoheri hano. Ubundi ko ari ibizakora ku muntu, iwabo nta noheri zihaba. Jackie se we kwiyongoza kujyana nabo koko? Reba, ariko nanjye menya narahemutse. None se basi niba ntashaka nawe ari iki? Umwana wanjye we yazize iki? Ngiye gushaka umwana wanjye kubw'umwana wanjye. Naho bene wabo na n'ubu ngubu aba ari bene wabo ko bucya bucyana ayandi azabakira. Reka nzajye kubashaka mbasabe imbabazi, aho mbaze muri Kigali ndabakura hehe? Ariko hari igitekerezo nibutse. Reka nzajye kwa Ravunesi, kuko yari inshuti ya hano akaba inshuti na Jackie, ashobora kuba ariho bagiye, akaba ariho bari ubu ngubu. Reka nzajye kwa Ravunesi, nta n'ahandi hantu bayibo, ntaho, oya, nta handi baba bari, ni kwa Ravunesi. Ariko umva, reka njye kureba kwa Ravunesi, nimbaburayo ndatanga amatangazo, kuko Kigali sinamenya aho nshakira umuntu n'ibisambo biri hanze aha. So bo baba bararaye mu bizu bituzuye bakabica bakabagirira nabi, nkaba mbabajwe n'umwana wanjye gusa. Ariko ya reka ndeke amagambo njye kwa Ravunesi, nisanga ntabahari ndahita mbwira Ravunesi amfashe kubashaka, cyangwa se andangira inzira yabonye baba baraciyemo. Oya, ariko keretse baba barasanze adahari. Ravunesi si mubi ku buryo yaba imicumbi, noneho nabona ari kumwe na bene wabo, reka nze njyeyo njye kureba ko ariho baba bari. Bo, ibi ndabitekereza mpageze. Amakuru se? Amakuru ni meza. Urakomeye? Ndaho, ndakomeye. Rero mvuye iwawe kukureba nsanga ntuhari, mbona harakinze, hariho urugi. Wari wazindukiye? Yego, ko usibye no kuzinduka, ahubwo njye naraye, ntabwo naraye mu rugo, hari aho nari nagiye. Bivuze ngo urugo rwawe rwonyine nta muntu urimo se? Katwe nta mikino tuba dufite. Karabaye. None se ubu ko ibikoba binkutsera? Gute se kandi banyibye se? Oya, ntawe wakwibye. Ni hazima pe, kuko ndazengurutse ngera n'inyuma mbona ni hazima, ariko noneho ibintu ni amahoro. Wari unsuye se ngo dukomeze mu rugo? Oya, wenda ntabwo icy'ingenzi ari ukujya usubira mu rugo, ahubwo narinje kukubaza ntabi iwanjye waba baraye iwawe ra? Yego ko. Ntabaraye iwawe? Ariko Ravunesi, na n'ubu nararanye umwaku wabo, ndongeye ndawubyukanye. Ngo umwaka wabo? Aha, Rukundo rero. Mwakuwe se kandi? Rukundo rero, nizere ko utaje kumbaza iriya koperative y'abanyacyaro. Ndimo ndigendera, ntuzane stress. Ya, wenda narinje kukubaza, naho ibyo bya koperative byo bubyihoreye. Ubwo mbwira aho wagiye se, mwajyanye bari hano inyuma, nabo bari kuza se, bari muri kumwe? Hoya, buretse kugenda bo kabyara, banza umbwire. Ubundi Rukundo, mbere na mbere mbanze nkubaze, sibyo? Ujya gufata umugore wawe n'umwana ngo na muramukazi, ngo na nyirasenge na mwuzukuru, ngo n'indi imbere n'ibikapu mu mugongo, wagira ngo bari bantuye nibura uriya buhereza bw'iwanjye, ngo bigende bite? Rero Ravunesi, mva ukuntu ibintu bimeze. Bariya bantu nanjye banguyeho kuriya, baba baraje nk'uko babonye n'ibikapu n'ibiki byose, baba baraje n'iwanjye ngo ba. Ese njyewe nabanje kugira ngo ni abazunguzayi barimo bazunguza imyenda, kuko nabyo mu bikapu mbona byuzuye imyenda. Ndebye amagofero bambaye mbongira mbona ni inifomu, ngira ngo ni n'abari Mbese bihuriye n'ibyo turi n'abakora. kuvuga? Umva se ukuntu byagenze. Igihe nkibabaza ngo muragenda mute n'iki, ngo baje kurya amanoheri iwanjye, ako kanya umugore abaraje. Abazana kwa Ati, Ravunesi aho ngo niho hari yaburetse Noheli. ariko buretse ataba ni bene wacu. Yego rata. Ese bene wanyu bagenda bate? Ntabwo nzi pe. Bene wanyu bagenda bate? Basanga ngo wabicaje hasi, ngo wagize gute? Ndavuga numva rero nkubwire, jya mu nzu cyangwa se ujyane nabo. Umugore yambanye ibamba, yahise akurura n'umwana, agahita agenda ajyanye na ba bantu. Ubwo nanjye mbonye intambara zigiye kuba nyinshi, nahise nkinga. Wenda ngira ngo arababwira ati nimugende, ngira ngo arasigara wenda ku rugi. Ariko nawe yabinjije we, arishinga abanyacyaro akabakurikira. Dore rero nkubwire, dore ubu ngubu umugore wawe umunsi w'ejo, urumva, w'ejo, kuko njye sinaraye mu rugo. Ngwiki? Bakubitanye ndimo ndigendera kwiryohereza, uri kubyumva neza? Aba we. Dore do umuhanda nguyu, berekeye iy'urutoki rwa hariya hirya. Ubwo Ariko ubu se imbwa ntizandiriye umwana aravunetse, byibura icumbikira umwana wanjye. Icyo nkubwiye ni uko ntacyo. Ubu se byibuze ubu se umubano tubanye n'uwo yaravunetse? Mbabarira. Ariko abantu b'i Kigali koko mwabaye. Wari wananiwe kubabika n'ingihe wari kubabika. Ubu se umwana agira ikihe cyaha ku buryo utari kumucumbikira? Byibuze uwo mugore akajyana na bene wabo, kuko yari yajyanye nabo n'ubundi ava mu rugo. Baba we, umwana wanjye. Yaravunitse, ntabwo nshize kwikorera imitwaro y'abantu. Ubu se koko wafashije iki kare we? Nari nzi yuko bari iwawe. Dore banyuze iyo nzira. Ngo banyuze iy'urutoki? Cyane. Ubu se ndaba Dore genda, genda, genda. Cya, reka nkubwire, kubana nawe bizarorere kuba utacumbikiye byibuze umwana wanjye. Bizarore. Yavune nzarinda njya mu nda y'isi nongeye kugukumbura washyano. Yego ra. Umwana wanjye we. Gusa ndaba njyenyine udahari, ntuzankumbure. Umva, uri dayimoni, nta nimuwugerageza uri umubyeyi. Dore twumvikane, ntuntuke hejuru y'ayanjye nishyura iriya nzu, uri kubyumva neza? Umva, no mu kuzimu uzagenda uyashaka. Ntakwereka ubudayimoni bwanjye aho bushingiye, nta soni. Mbega akagore k'akagome we. Ahe. Mbonera we, umva, n'ikindi gihe ntuzamenyere. Nkubwire Yavune, iriya nzu ngiye ngo wishyura n'ikuzimu nuhagera uzayishyure, ko uri umugome, nta nimuwugira wagegera we. Umwana wanjye utahaye icumbi, reka nkubwire, reka njye kubahiga, ariko nawe ikizakwigisha uzagenda ubone nawe washyana wahita muretse umwaka wawe. Ubu se umwana wanjye ukamenya yaranyuze hehe? Ubu se ukamenya kambwiye ajyayo, kambwiye ibigori ubudacanganira. Yo, uwo kwamagira koko. Umva Jackie, itangazo! Ubuze abantu bino baranangiza. Itangazo, itangazo! Nta bantu bane mwabonye, batatu bakuru n'umwana mutoya. Ubu nta n'abantu bari kubyumva. Ni babiri bahetse ibikapu, umwe ari Jackie, undi ari Teta. Jackie, itangazo! Ubuze abantu bino baranangiza. Itangazo, itangazo! Nta bantu bane mwabonye, batatu bakuru n'umwana mutoya. Ubu nta n'abantu bari, abantu bino n'ababiri bahetse ibikapu, umwe ari Jackie, itangazo ye! Ndi kurangisha umwana na nyina, umwana ni Teta, undi ni Jackie. Itangazo, yari kumwe n'abantu babiri bahetse ibikapu. Itangazo ye, Jackie! Itangazo ye! Ndi kurangisha umwana na nyina, umwana. Kudukubitara. Jackie, ni wowe nari nakubuze. Teta, teta, mwana wanjye Jackie, umva, umva, ni ukuri kw'Imana, Satani ni umugome, nicyo cyamuzanye ku isi kuza gushwanisha abakundana. Umva nkubwire Jackie, mugore mwiza, umva nkubwire teta, mwana wanjye. Oya Jackie, namwe nimuze, oya namwe nimuze, namwe nimuze. Umva, umugabo aba mubi ariko nyuma akisubiraho. Nawe ngwino, umva baramubangiye. Yabaye mwiza. Menya ko turi baramu. Ayiwe. Ni ibiki bigufasha? Narishima, buretse mumeke babwire. Ubu si uburyarya? Umugabo Niko. wawe. Jackie, Navuze ngo nunkure. Nari nzi yuko rwose uramvuneze nzamwanga by'iteka ryose. Ratari mu Reka reka. Jackie rero, umugore mwiza. Ntagukoreho atakwatsa imbabazi. Umugore mwiza ko watse. Nari ncira ijyaha neza neza neza. Ubu nibwo ukimara Jackie. kubona ko Uyu mugabo se ni ibiki bimuteye? Umva rata teta, mwana wanjye, namwe ni mu Ntunkoreho. Jackie, ni ukuri kw'Imana, ku banyacyaro. Nabaye umugabo mubi ejo bundi, mvuga amagambo adakwiriye imbere yawe n'imbere y'umwana wacu n'imbere y'abashyitsi twagize. None Jackie, mugore wanjye, rwose gupfukama imbere, oya rwose we Jackie, gira impuhwe umbabarire, ngusabye imbabazi ko ibyabaye bitazongera rwose. Do mbirahiriye imbere ya bene wanyu n'imbere y'umwana wacu rwose pe. Nubwo wagabanyije umunwa. Umva, mbabarira, ngusabye imbabazi zo hasi n'izo hejuru, kandi imbabazi zitangwa n'Uwiteka nizo ngusabye. Ndakubaha, urabizi. Ngusabye imbabazi pe, nimumunyumvishirizemo kabyara mwe, n'ukuri kw'Imana. Oya, umva, nimwumvise. N'ibintu yadukoreye we. Rwose. Ngo ntitubwirinde, ngo turi abaririmbyi, ngo turi ndagenda n'umwana wawe n'abavandimwe. Ugiye kumbabarira? Ahantu tumaze iminsi turara ntiwari uhari, nta n'ubwo uhazi. Rwose ni ikosa ryanjye, ndabyemera. Ibikapu bari bavanye mu cyaro nabyo bagize gute? Eh? Aribwo bakibigura bikiri bishyashya. Amafaranga yacu n'imyenda n'amatelefone byose. Barayatwara. Ngwiki? Niwe waduteje abajura. Ngwiki? Ibikapu byabo batwenda bibagurira, ni ukuri kw'Imana. Yacu Oya. n'amatelefone. Ibikapu byanyu, umva, Ah, ndabibagurira. oya, ntunkoreho. Yo, oh, ay, Jackie, umva raza, umva mugore mwiza, umva, ni ukuri kw'Imana pe, ndagusaba imbabazi, mbabarira pe rwose. Mugore mwiza, agira impuhwe, ugirire ko twabyaranye umwana wacu teta, ugirire yuko nagukuye iwanyu. Umva, ni mu munsabira imbabazi, ibikapu byanyu nzabibagurira, ni ukuri kw'Imana, n'amafaranga yanyu ndemera kuyabasubiza. Ubwo ni uburyarya. Mwana wanjye, mbabarira, ndi papa wawe, usubizi ko ndi papa wawe, singukunda, urambabariye? Yego rata, mwana wanjye, bose bose baze dutahane. Chérie wanjye, mugore mwiza Jackie, namwe nimuze, nda ibikapu byanyu nemeye kubibagurira, nkabasubiza n'amafaranga yari arimo. Rwose ubugome nakoze nemeye kwisubiraho. Jackie, guhera none aha ngaha ntago nzongera kukugirira nabi na mwene wanyu. Yewe, n'uzaza yibeshyera ko ari mwene wanyu nzamugirira neza. Dore aho turangandahiye ku Witeka, nahindutse, nahindutse. Ubu ntabwo ari uburyarya? Oya, ntabwo ari uburyarya. Ntabwo dukubita wa muhini wawe? Oya, ntabyo umuhini, ahubwo ndahita nkurenza irembo nkujugunye. Chérie wanjye rwose we. Aba yahindutse da. Sha Jackie, ntabwo nzongera kuguhemukira, ntabwo nzongera kuguhemukira. Ahubwo nimuze tujye mu rugo, muze tujye mu rugo, murisanga. Teta, mwana wanjye, jya mu mugongo wenda, genda nanaguhetse, mwana wanjye rwose. Umva, muze mujye imbere. Menya yahindutse. Mujye imbere, mujye imbere tugende rwose. Imbeho imaze iminsi bica n'imibu yabariye, nemeye ko ngiye kubisibaganya, ibikapu byanyu babibasubiza. Jackie, mugore mwiza, ndagukura iwanyu ngukunda, ari wowe mugore. Sinakibagirwa ibihe twageraga ku itariki gusa, sinakibagirwa, ndabakunda kandi.